urugo rwawe barutaye mu rwobo ariko Imana iragukuramo mu izina rya Yesu. Mukozi w'Imana, Imana iragukuramo. Munyamasengesho, Imana iragukuramo. Restek shalala sikalima letando mando ifosa rede contraire ya sharabaya rete contraire va resikanto menimam. Bahanuye ko bikurangiranye, bahanuye ko bikomeye, ariko nanjye ndahanuye mu izina rya Yesu. Aho ngaho uri ugiye guhura n'ukuboko kw'Imana. Hanze yacu Imana ihagaze ku gihugu cyacu. Imana iturindiye igihugu, Imana iturindiye abanyarwanda, Imana irinze abanyarwandakazi. Ndagira nkutangarize nawe kandi ku rwawe ruhande, ku cyawe giti, ntabwo nzi situation uhagazemo. Ntaberwa ubwoba n'ibyo uri kubona, ntuterwa ubwoba n'ibyo uri guhura nabyo. Ugiye kongera kubona ineza y'Imana. Imvura yagwa Itagwa, nta kizabuza abayuda gutabarwa. Korera atandukanye, nimuhumure, nimukomere. Gitarari ku ngoma, Mwami wacu arahari. Imana yiteguye gukora. Imana ishimwe. Ndabizi neza nubwo hari abahugiye mu bindi aragusize uko mpagurutse ahangaha niko Imana ihagukuye mu izina rya Yesu. Imana igutereye intebe, mukobwa Imana igutereye intebe, mugabo Imana igutereye intebe. Nawe ni wicare amahoro mu rugo rwawe, amahoro. Mbifurize amahoro y'Imana kandi tubifurize kugubwa neza cyane. Imana data n'Imana n'umwana n'umwuka wera. Hanyuma ariko kandi nanone twongeye kugarukana n'umuhanuzi w'Imana, butumwa bwiza Yesaya. Uraho neza cyane mugaragu w'Imana? Ndaho ndashima Imana. Umeze neza? Amina amina. Duherukana hano mu biganiro bishize urimo tubwira ku bigendanye n'inzozi. Hanyuma kandi ndabizi neza ko mu kiganiro cyari cyabanjije nabwo abantu baragukurikiranye, baragikurikirana, banezezwa cyane n'uburyo uganira n'amavuta y'Imana kuriho. Ariko noneho twifuje kongera kwicarana nawe kugira ngo udufashe guhuza ibigendanye n'ubuhanuzi, udufashe guhuza ibigendanye n'ibihanurwa n'icyo abantu bakora kugira ngo ibihanurwa bibi je kubasohoreraho, ibihanurwa byiza bisohore. Ariko mbere y'ibyo ndagira ngo dusenge, uradusengera nurangiza ukomereze mu kudufasha gusobanukirwa kuri ibyo bintu. Karibu cyane. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu. Tweretse umwanya tugiye kwinjiramo, ntaba ari twe ahubwo abari wowe. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Amen. Amen. Karibu cyane. Duhaye ikaze abantu bose ahangaha kugira ngo dufatikanye muri uyu mwanya w'ijambo. Hari indirimbo numva iri kumfasha, turimbeho agatero gato cyane hanyuma twumve uko bimeze. Ntabwo azacogozwa n'incamugongo, abazimubwira nibo banzagwa, wabanzi be bose ntibamugarura mu nzira hisemo ijya mu ijuru. Namujya undindisha umwuka wawe. Imana itugiriye neza, ntabwo azacogozwa n'inkuru z'incamugongo. Nje kuvugana n'umuntu umaze igihe wumva inkuru z'incamugongo. Imana itugirire neza. Hari inkuru umaze igihe wumva mu matwi yawe, umaze igihe uzumva mu muryango, umaze igihe uzumva aho utuye bakubwira ngo biracitse, intambara, amakuba, imvura. Kurasema ngo imvura nigwa imivu igatemba, nge nzibera mu ihema ry'Imana. Nje gutangariza wowe, nje kuvugana nawe umaze igihe wumva inkuru z'incamugongo, inkuru ziguca intege, inkuru ziri gutuma udasenga, ngo byacitse byakaze. Ndagira ngo utangarize ngo uko Imana yari iri kera n'uyu munsi iracyahari, n'uyu munsi Imana iracyakora. Ntabwo nzi inkuru uri kumva, ntabwo nzi amagambo uri kumva mu muryango, umuryango washakiyemo, umuryango uvukamo. Ntabwo nzi amagambo uri kugenda ubwirwa, ariko nagira ngo
nkiri aha ngaha ntangariza abanyarwanda, ntangariza abanyarwandakazi aho uri hose, waba uri mu gihugu mw'imbere, waba uri hanze yacu, Imana ihagaze ku gihugu cyacu. Imana iturindiye igihugu, Imana iturindiye abanyarwanda, Imana irinze abanyarwandakazi. Ndagira ngo utangarize nawe kandi ku rwawe ruhande, ku cyawe giti, ntabwo nzi situwasiyo uhagazemo, ntabwo nzi urugamba uhagazemo, ariko Yesu ari ku ngoma, gitare ku ngoma. Imana ishimwe cyane. Amen. Ngo amasezerano yose uko Imana yatanga yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu Kristo. Ndagira ngo utangarize nonaha, Imana igiye gukorana nawe by'ubutwari, Imana igiye kukugirira neza, nubwo hari inzozi uri kurota, nubwo hari ibintu uri kubona, nubwo hari amajwi akubwira ngo birarangiye. Imana itugirire neza. Hari imbaraga zihumure, hari ubutabazi. Nje guhanurira umuntu uri dukurikiye aha ngaha, nje guhanurira uyu mugabo, nje guhanurira uyu mubyeyi, nje guhanurira uyu mukobwa. Ndeka nkubwire nshuti y'Imana, hari abantu bajya kubwiriza, umwe akavuga ngo nintavuga ibyiza ntabwo muri bunyumve. Mbese abantu bahawe guhanura bitandukanye. Hari uhanura ibyago, uhanura amakuba, uhanura umunezero, ariko Imana Imana kakanya iragira ngo ivugane nawe ijambo ry'ihumure. Ni wakira ijambo ry'ihumure. Arega nubwo uri kubona Heroda kugose, nubwo ukubona Heroda kuzengurutse, uri muribaza ngo se ngo iyo nzu urimo ngo uzapfa ukodesha, oya, bigomba guhinduka. Mu gihe Imana ikigutije kubaho, nawe ugomba kugura iyawe nzu, nawe ugomba kwerekezwa mu cyerekezo cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Ndagira ngo utangarize ngo ibidashobokera abantu ku Mana birashoboka. Imana ije gusohoza umugambi mwiza igufiteho. Imana ije gusohoza umugambi mwiza Imana igufiteho. Ndega kutangarize, diporome yawe Imana irayiha akazi. Haleluya, haleluya. Diporome yawe Imana irayihereza akazi. Ntuterwe ubwoba n'ibyo uri kubona, ntuterwe ubwoba n'ibyo uri guhura nabyo. Ugiye kongera kubona ineza y'Imana. Imvura Yagwa, Itagwa, nta kizabuza Abayuda gutabarwa. Ngo Esiteri yegera umwami, amusanga umwami atamuhamagaye, amusanga kandi hariho itegeko rivuga ngo usanze umwami atahamagawe agomba kwicwa. Ngo ariko umwami akimubona amutunga inkoni y'izahabu. Bisobanuye kubaho. Reka nkubwire inshuti y'Imana, nubwo Hamani yagutanzeho amakuru, nubwo Hamani yaguhagurukiye, nubwo na Hamani agufiteho ububasha, bigiye guhinduka. Nawe ugiye kugiraho umubasha mu izina rya Yesu. Nawe uragira ububasha ku banzi bawe. Imana iraguhindurira ubuzima. Dosiye yawe yari yarubutswe, imbehe yawe bari barayubitse, ariko Imana igiye kuyubura. Sema haleluya, sema haleluya. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Ngo Esiteri ngo akigera imbere y'umwami, Imana ishimwe. Reka nkubwire mugabo, nawe ugiye kuvuga ijambo ryumvikane. Umva nkubwire mukobwa, nawe ugiye kuvuga byumvikane. Musore ugiye kuvuga byumvikane. Bakozi b'Imana, bahanuzi, banyamasengesho, abari kuririra umurimo w'Imana mu matorero atandukanye, nimuhumure, nimukomere. Gitarari ku ngoma, umwami wacu arahari. Imana yiteguye gukora. Imana ishimwe. Ndabizi neza nubwo hari abahugiye mu bindi, nubwo hari abahugiwe ngo birakaze, ngo rimwe na rimwe numva ubwo buhanuzi ukumva wakwimuka, ukumva wakwiruka, ariko nagira ngo nkubwire ngo iyo dusenze ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka. Bahanuye ko ugiye gupfa, nanjye mpanuye ko ugiye kubaho. Bavuze ko ntacyo uzimarira, mpanuye ko ugiye kukimarira. Bahanuye ko reno payi fosa rede kontreri ya sharabaya rete kontrere va resika. Bahanuye ko bikurangiranye, bahanuye ko bikomeye, ariko nanjye ndahanuye mu izina rya Yesu. Aho ngaho uri ugiye guhura n'ukuboko kw'Imana. Urwobo bagutayemo Imana yiteguye kurugukuramo, urwobo bagusizemo Imana irarukuvanamo. Mariage yawe bayitaye mu rwobo, urugo rwawe barutaye mu rwobo, ariko Imana iragukuramo mu izina rya Yesu. Mukozi w'Imana, Imana iragukuramo. Munyamasengesho, Imana iragukuramo. Restek Shalala sikalima letando mando liasika no beva ya sikanto meri magrome. Ndagira ngo ngutangarize ngo
inyenyeri yawe ngo bageze kwa Herode babura inyenyeri. Iyo bageze kwa Herode hari ibyo utabona. Iyo bageze kwa Herode inyenyeri urayibura. Va kwa Herode, va kwa Herode, va kwa Herode. Herode bidashoboka, baravuze ngo ntibizakunda ariko bigiye gukunda. Baravuze ngo ntibizemera ariko bigiye kwemera. Dore aho bari baragusize ukumpagurutse ahangaha niko Imana ihagukuye mu izina rya Yesu. Imana igutereye intebe mukobwa, Imana igutereye intebe mugabo, Imana igutereye intebe. Nawe ni wicare amahoro mu rugo rwawe, amahoro mu bana, diporome yawe Imana yihaye agaciro. Sema haleluya. Imana ishimwe. Ibidashobokera abantu ku Mana birashoboka. Haleluya, haleluya. Imana itugire neza. Mpagurukijwe kuguhanurira mugabo, ndagira ngo ubyakire. Ntabwo nzi ukumeze, ntabwo nzi situation urimo, ariko Imana yiteguye gukora iby'ubutwari. Nawe urakira guseka, nawe urakira ibyishimo, nawe urakira umunezero. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya. Imana itugire neza cyane. Ndagira nkubwire ngo urumambo Hamani yari yamanitse, yarazi kuri ubumanikweho birahindutse. Ntabwo uri burugeho, urwo bumwanzi yagucukuriye ntabwo uri burugwemo, ni uri burugwemo mu izina rya Yesu Kristo. Witegwa ko tujye gusengana Imana. Imana ikugirire neza. Kado yawe nawe urayakira, amahirwe yawe urayakira, akazi nawe urakakira. Winjijwe mu isezerano, winjijwe mu isezerano. Uku kwezi tugiye kwinjiramo ni igihe cyo guhura n'ineza y'Imana, ni igihe cyo guhura umugambi w'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Mana ndagushimiye mu izina rya Yesu. Sengeye umuntu nonaha niyakire gukora kw'Imana, yakire ubutabazi, yakire umugisha, yakire inkomezi mu izina rya Yesu Kristo. Amen.